Hello again my guys. Reka nongere mbasuhuze ngo bemeze bite ngo byifashe bite aho muri hose. Yes, mukomeze kugira umunsi mwiza. Reka uyu munsi nongere tugendane tureba uburyo kibasha ko wasoma message z'umuntu muri telefone yawe ukoresheje uburyo ki uburyo bwa message web. SMS zisanzwe atari zo kuri WhatsApp, SMS zisanzwe zo muri telefone. Reka turebe uburyo kibasha ko wazisoma muri telefone yawe ariko ari zundi muntu ukoresheje message web. Reka tugendane. Kugira ngo ubashe ko wasoma message z'umuntu kigomba gukora ugomba kugira nyine n'umundi application ya messaging y'umubona nkoze ho tu yingiye murimo kubana nkoze ho hano ino nkoze ho hano message none ukimara kuyigira iyo ngigomba kubira muri telefone y'uwo muntu ushaka gusomera message ziwe none cyo ugomba gukora ugomba kujya muri telefone ya bwite ku giti cyawe telefone yayo ugushaka kugisomera message z'uwo muntu nyine ushaka ukajya muri browser muri Google Chrome wamara kujya muri Google Chrome ukandikamo ijambo ukandikamo gutya messages web ugutya ya gutya message web wamara kwandika message web ugahita ugahita ukanda hano kutudomo dutatu hano magana hejuru mu ruhande rw'ibyo kuri telefone kutudomo dutatu kugira ngo ufungure desktop site hano rudomo dutatu kadukandaho ukaza hano munsi handitse ngo desktop site ukayifungura wamara kuyifungura bita bimera gutya tu bikimara kumera gutya uzahita ugaruka hano ukande hano n'umundi hambere hano kino gisubizo cya mbere kiri mu magambo y'icyatsi hano handitse ngo message for web uhita wakanda ukikimara kuhakanda bazahita baguha ikintu kimeze n'ubundi nk'icya WhatsApp tu nk'uko kuri WhatsApp byari bimeze nawe niko na hano nawe biba bimeze bazahita baguha ikintu kimeze gutya bakimara kuguha ikintu kimeze gutya icyo uzakora uzakizuminga bimere nka gutya ubizuminga bimere nka gutya ukimara kubizuminga bikamera nka gutya uzajya muri telefone ya wa muntu ushaka kugisoma message ziwe sinzi ngo ni muntu kindi umwana cyangwa se n'iki cyari cyangwa se undi muntu wese bizanguba kwifata amasegonda ngaho uje muri telefone yiwe ukimara kujya muri telefone yiwe ujyana kuri message ukimara kujyana kuri message uze hano kudomo dutatu hano ruguru mu ruhande rwa telefone mu ruhande rw'iburyo udukandeho uyitukana hano handitse ngo messages for web hano hakabiri hano nkozagenda kumukara uhita wakanda ukimara kuhakanda uhita uzana handitse ngo QR code scanner uhita wakanda bazahita baguha ikintu kimeze nka kamera bakimara kuguha ikintu kimeze nka kamera gutya ikintu uzakora uzahita ufata kino kintu kimeze nka kamera ujyane hejuru ya telefone uhita ujyana kuri ya code baguhaye hariya kuri WhatsApp uzahita uzana kino kintu kimeze nka kamera uhita ukizana hano uhita uza ufotore kino ukimara gufotora kino message ziwe uzajya uzibonera hano buri gihe ukoza ushaka kureba message iwe uzajya uza hano wanditse ngo wandike ngo message for web ukimara kwandika message for web uhite uyigera hano uzajya uhasanga message ziwe bamwohereje zose ziri hano so ni gutyo ubasha kwasoma message z'umuntu mu buryo bwa message web message ziwe uzajya uzibonera hano online ku buryo ushatse wasubiza umuntu cyangwa se ugasiba message usaka uko ubyifuza nk'uko nawe abasha kugira access yose agira nawe uzajya uyigira sasa murakoze mukomeze kugira ibi byiza nkwibutsa ngo niba uri mushyashya please ntugende udakoze subscribe kuri channel yacu Unlimited TV Rwa. Sasa murakoze mukomeze kugira ibihe byiza.